Data, nduburira amaso yanjye ku misozi. Gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byanjye ko biteguza. Ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisirayeli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe. Uwiteka ni igicucu cyawe cy'iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose. Niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza, uhereye none ukageza iteka ryose. Imana yacu izahora ari Imana, Imana yacu izahora ari umutabazi, Imana yacu izahora ari umurengezi. Uwiteka arakomeye kandi aratangaje. Uwiteka yikenyeje ubwiza, yambaye icyubahiro. Ni umwami ukomeye, ni igitare gitangaje, arahebuje kuko yahebuje abantu bose. Niwe ukwiriye icyubahiro n'amashimwe, kuko mu isi ndetse no mu ijuru niwe wabiremye. Yakoze ibikomeye n'ibitangaza, yabikoresheje ibimenyetso bitangaje kandi bihebuje. Nicyo gitumye twebwe muri aka kanya twuburiye amaso yacu ku misozi, dusanga ari nta handi gutabarwa kuri. Ntabwo kuri mu bakomeye cyangwa mu butunzi, nta nubwo kuri mu mafaranga cyangwa mu bindi byose, ahubwo gutabarwa kwacu kuri ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Nyemerera muri aka kanya, Uwiteka Nyiringabo, nzamuye umutima wanjye mvuga kugira neza kwe no gukomera, kandi namamaza rwose ko nta wundi dukwiye kwamamaza, nta n'undi dukwiye kuburira amaso atari wowe. Uwiteka Nyiringabo, nk'uko umuja ahanga amaso shebuja, niko twebwe tuyaguhanga ibihe byose, igitondo, ijoro ndetse n'amanywa, tuyahanga wowe kuko niwe ushobora byose. Uri Imana ihebuje kandi uri Imana itangaje, uri Imana igira neza, uri umubyeyi, uri umutabazi. Nta wundi uhwanye nawe, nta yindi Mana ihwanye nawe. Turagushima, turagushima, tuguhaye icyubahiro muri iki gitondo, kirwa hejuru kuko ari nta yindi Mana. Ni wowe ukwiriye amashimwe ibihe byose. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru muri aka kanya. Uri uwera Imana ikomeye kandi uri uwera Imana ihambaye. Nguhaye icyubahiro rero, nyemera muri uyu munsi tubone umugisha utemba uva mu biganza byawe, kuko ari we twuburiye amaso, nta gutabarwa kuri uretse kuri we wenyine waremye ijuru n'isi. Ngaho bana natwe, ngaho tugirire neza, ngo dukorere ibikomeye n'ibitangaza. Tugusabye tukwizeye, Data wa twese, ishimwe n'icyubahiro ni ibyawe. Haleluya, turagushimye Mwami. Haleluya, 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 amen.